Amahoro n'imigisha kuri mwese. Mbese wigeze ujya kuryama umara igihe kinini wabuze ibitotsi? None se ntabwo wari waryama ngo ukanguke mu ijoro hagati ubure ibitotsi? Dore ikindi wakwibaza: ntabwo wari wabyuka mu gitondo ngo wumve unaniwe kandi ubyutse? Nyuma y'iyi videwo urasobanukirwa byose n'icyo wakora ngo ibi bitazongera kukubaho. Ibi tubikura ku banyabwenge ba kera. Reka twihute. Icya mbere, banza utegure ibitekerezo byawe ko ugiye gusinzira n'isaha wiyemeje uri businzirireho. Ubwonko bwawe icyo ubuteguje nicyo bukora, ariyo mpamvu ukwiye kujya wiyaturiraho ibyiza gusa, ndetse ukirinda kwibwira ko uzatsindwa mu buzima. Icya kabiri, gerageza urye mbere y'amasaha 3 cyangwa 4 kuzamura mbere yo kuryama. Abahanga ba kera bo ntabwo baryaga nyuma y'uko izuba rirenze. Icya gatatu, kunywa amazi ahagije ni ingenzi mu buzima, kuko amazi ni ubuzima. Ibi biragufasha gusinzira neza. Wibuke kunywa amazi uri hafi kujya kuryama. Icya kane, mbere yo kuryama banza woge umubiri wose, wiyuhagire. Aha ntibivuze ko ugomba kuba usa nabi, oya. Niyo waba uheruka koga, ongera woge mbere yo kuryama, kuko umubiri wawe ubwawo ugizwe na 70% by'amazi. Rero ibi bizagufasha gusinzira neza. Icya gatanu, fata umwanya mu mutima wawe wishimire ibyiza byakubayeho cyangwa wakoze. Ntibyabura no kuba uri muzima, ni ikintu cyiza wakwishimira, n'ibyo wagezeho mu buzima bwawe n'abantu bose bakugiriye neza, ubashimire mu mutima wawe. Wirinde kurarana umutima urakaye, umutima wicuza. Ibi bizatuma usinzira neza. Icya gatandatu, aricyo cya nyuma, wiryama na telefone, cyane cyane izi za smartphone, ahubwo yishyire kure yawe, urare wiyegereje isaha cyangwa agatelefone gato katari smartphone. Uru rumuri rwa telefone n'ikoranabuhanga rya telefone nka interineti bihura n'ubwonko bwacu cyane. Niwirinda telefone ugiye kuryama, bizatuma usinzira neza. Imwe mu nteruro nakuye muri izi nyandiko za kera z'abanyabwenge iravuga iti: "Ntabwo ukeneye gukora ibintu byiza cyangwa ibintu birenze ngo wishime cyangwa unezerwe, ahubwo ukeneye kwishima no kunezerwa ngo ukore ibintu bikomeye cyangwa ibintu byiza." No gusinzira, nujya kuryama ufite umutima mwiza w'ibyishimo, uzasinzira neza. Ukande kuri subscribe na like. Ciao ciao.